Twongeye kubifuriza umwaka mushya mwebwe mukurikiye YouTube channel Kibare TV, tukaba tugiye kurebanira hamwe top 10 y'umwaka ushize wa 2024, ndetse namwe mukaba muhawe ikaze, mukaba mwadufasha guha amanota bano bahanzi n'indirimbo zabo ukuntu zagiye zikundwa. Twebwe hano ngaha turahera ku mwanya wa 10 tumanuka ku mwanya wa mbere. Ku mwanya wa 10 turahera ku muhanzi bamwita Beata Musengimana. Uyu mugore ukivuga izina rye ufite gusanga abantu benshi batarizi, nyamara tuvuga ngo azabatsinda Kagame, usanga abantu bose baba bamuzi, aho iyi ndirimbo yagiye ikoreshwa muri kampeni zo kwamamaza umukuru w'igihugu. Abantu barazibyinnye barazivayibinga, ni indirimbo ubona ko yabiciye bigacika, naho umuntu wamwitiriye akayishyiraho nta n'uri munsi y'ibihumbi 29. Uri kumva ko uyu mugore iyi ndirimbo rwose muri uno mwaka wa 2024 yarakoze. Turahita tunyarukira ku mwanya wa 9, turasanga indirimbo Plenty. Uyu muhanzi bamwita The Ben, ni umuhanzi usa nk'ukuze mu muziki, aho iyi ndirimbo ku rubuga rwa YouTube imaze kurebwa na miliyoni 3 mu gihe cy'amezi 2. Urumva ko indirimbo iracyari nshyashya, ntabwo yari yamara igihe kinini. Urumva ko n'uyu mwaka wa 2025 tugezemo irakinjiza. Tubigarutseho, iyi ndirimbo yagiye ikoreshwa cyane n'abantu benshi bayibyina, bamwe bayitabiraho. Ni indirimbo yagiye ikora cyane ku buryo uyu mugabo The Ben ntabwo twabura kuvuga ko yakoze rwose akwiye amashyi. Tukanyarukira ku mwanya wa 8. Ku mwanya wa 8 bamwita Danny Nanone. Danny Nanone ni umugabo wahiriwe n'uyu mwaka wa 2024, aho akiva muri gereza, akiva gufungwa, yaje asohora indirimbo ya mbere. Agikubita indirimbo ari kumwe na Rayz, yaragiye iba mega hit. Noneho aza kudukorera n'indi ndirimbo ari nayo dufite ku mwanya wa 8, bayita Amanota. Twabibonye ko indirimbo ari nziza cyane, muri bya bitaramo bari bagiyemo bya kuntu Danny Nanone yazamuraga, ukabona abafana baramufasha, abantu rwose ukabona ko ibintu ari byiza. Tugahita twigira ku mwanya wa 7, turasanga indirimbo bayita Akayobe. Akayobe ni indirimbo yabaye virusi mu mitwe y'abantu, aho iyi ndirimbo rwose tutatinya kuvuga ko ari indirimbo nayo twayita indirimbo itoroshe yakoze amateka. Ku rubuga rwa YouTube turasanga iyi ndirimbo imaze kurebwa na miliyoni 5,200,000. Uyu ni umwana ukiri mutoya bamwita Manikiani, aho yifashishije umugabo ukuze King James, ndetse indirimbo bakayikora neza, ubu ngubu ikaba imaze kurebwa na miliyoni 5,200,000 mu mezi 11 gusa. Ku mwanya wa 6 turasanga indirimbo Mirere. Indirimbo Mirere ni indirimbo ya Element, uyu musore wagiye uba virusi mu mitwe y'abantu benshi batandukanye. Indirimbo Mirere yagiye gusohoka abantu benshi bayitegerezanyije urugwiro, bayishimiye, aho ku rubuga rwa YouTube imaze kurebwa na miliyoni 5,800,000. Urumva ni indirimbo yakozwe neza kandi mu gihe cy'amezi 6. Sohejwe wowe udukurikiye, nawe wagira igitekerezo cyawe utanga muri komenti. Dore tusigaje indirimbo 5. Ese wowe ukeka ko mu ndirimbo 5 top 5 z'uyu mwaka ushize, wowe wumva ko indirimbo yaba ari iyihe? Tugahaye ikaze, wowe icyo usabwa stay in touch. Ku mwanya wa 5 turasanga indirimbo Wait. Iyi ni indirimbo yagiye iba virusi mu bantu bose, yaba mu Rwanda, yambutse imipaka. Ni indirimbo idufungure top 5 y'uyu mwaka. Indirimbo Wait ni indirimbo ya Kivumbi King. Uyu mwana Kivumbi King, indirimbo yaragiye imugira uwo atatekerezaga ko ari we. Ni indirimbo yagiye ikora izina, iragenda iba mega hit, iragenda irakundwa cyane ku buryo butandukanye, aho uyu mugabo yakoranye na Action. Indirimbo bayita Wait, ikaba ku rubuga rwa YouTube imaze kurebwa na miliyoni 6,700,000 mu mezi 11 gusa. Iyi ni indirimbo yakoze cyane. Tugahita twinyarukira ku mwanya wa 4, turasanga indirimbo Moromita.
Iyi ndirimbo Murumita ni indirimbo yakozwe na Gadi ahuzamo Neri Ngabo na Kenny Soul. Indirimbo bayita Murumita. Iyi ni indirimbo yabyinwe, ni indirimbo ibyinitse, indirimbo yacuranzwe ahantu henshi hatandukanye, mu tubari, mu tubyiniro, ahantu henshi hatandukanye ho kubyinira. Ni indirimbo ibyinitse yagiye ibikora cyane. Uyu mugabo Gadi si ukuvuga ngo asanzwe ari umuhanzi ngo ni umusitari arenze ku buryo yakundwa cya, ahubwo iyi ndirimbo n'ubwiza bwayo bwatumye ikundwa, aho ku rubuga rwa YouTube imaze kurebwa na miliyoni 6,900,000, irabura ibihumbi 100 gusa ngo yuzuze ibihumbi 7. Urumva ko iyi ni indirimbo itoroshye, akaba ari iy'umusore bamwita Gadi, akaba yarafatanyije n'aba basore babiri aribo Neri Ngabo na Kenny Soul. Tukanyarukira ku mwanya wa gatatu turasanga umusore bamwita Chris Easy. Chris Easy ni umusore usa nkaho akiri mutoya, ni umusore w'umwana ugikomeye urimo kugenda akora amateka akomeye, aho tutavuga ko ubu ngubu ku rubuga rwa YouTube abahanzi hafi bose bo mu Rwanda nta muntu ujya umurusha views, subscribe arazamuka, arimo atera imbere cyane birengeje. Indirimbo ye Sekoma ni niyo ndirimbo yaje ku mwanya wa gatatu. Iyi ni indirimbo nayo isa nkaho yasohotse abantu bayizi barayikunda, indirimbo yakozwe mu njyana ya Afrogako. Iyi ndirimbo ku rubuga rwa YouTube imaze kurebwa na miliyoni 7 mu gihe cy'amezi 6. Urumva ko iyi ndirimbo yarakoze cyane ku buryo bwose Chris Easy akwiye amashyi. Ku mwanya wa kabiri turasanga indirimbo Sikosa. Sikosa ni indirimbo yabaye virusi. Iyi ndirimbo Sikosa yarasohotse itera ibibazo byinshi, itera abantu urugambogambo, aho yanasohotse baravuga ngo bashishuye indirimbo y'umugabo Oliver Ngomba, gusa ibyo byose byaje guteshwa agaciro. Gusa nanone ntitwibuke ko ibi byayibujije gukundwa, aho ngubu tuyisanga ku mwanya wa kabiri ku rubuga rwa YouTube, ikaba imaze kurebwa na miliyoni 7,900,000. Urumva indirimbo nubwo yagiye ivugwaho ibintu byinshi bibi, bavuga ngo hari amakimbirane ari hagati ya The Ben na Coach Gael, kandi Coach Gael tuzi ko ari boss wa Element, kandi tukaba tuzi ko Sikosa yakozwe na Kevin Kade, The Ben na Element. Urumva ko bari abantu batumvikana neza. Rero iyi ndirimbo iragerageza, yatumye habaho imishyikirano hagati yabo. Iyi ndirimbo urumva ni indirimbo ikomeye. Ahangaha se wowe nkawe igihe twabaniye urakeka ko indirimbo ya mbere ari iyihe? Nyarukira muri komenti utwandikire indirimbo ukeka ko yaba ariyo ya mbere. Twihuse cyane hano ngaha turahita tukubwira indirimbo ya mbere. Yaracuranzwe, yarabyinywe, yabyinywe ahantu henshi hatandukanye. Uwo mugabo nta wundi bamwita DJ Phil Peter. Uyu ni umugabo yafashe abasore nawe babiri arabahuza, noneho afata Chris Easy, afata na Kevin Kade. Izi ndirimbo Murumita, Njugumira ni indirimbo zakoze cyane. Indirimbo bayita Njugumira ku rubuga rwa YouTube ikaba imaze kurebwa na miliyoni 10 mu gihe cy'amezi 10 gusa. Urumva iyi ndirimbo yarakoze rwose, turabaha bravo bravo, mukwiriye amashyi mwa basore mwe, mwarakoze, mwaturyoherereje umwaka, ni ibintu tubashimira. Imana igome ibane namwe. Nk'uko twagiye tubibona muri iki kiganiro, iyi yari top 10 y'indirimbo zagiye zikundwa cyane muri uyu mwaka wa 2024 dusoje. Niba twebwe twagiye dushingira ukuntu indirimbo yagiye icurangwa cyane mu tubyiniro, muri karitsiye, ukuntu abantu bagiye bayivayibinga, ibitaramo bakoze hano hagiye harimo abahanzi bagiye bajya mu bitaramo, uburyo abafana baririmbaga, dushingiye wenda nko kuri Bruce Melody, nubwo tutamusanzemo uno mwaka urumva ntabwo wamubereye mwiza. Yakoze nk'indirimbo nka Sowe, wabonaga ko yajyaga mu bitaramo. Indirimbo Sowe nziza nk'iriya usanga arayiririmbye, ugasanga abaturage ntabwo bari kujyana nawe bitewe n'uko aririmba indirimbo z'amahanga. Uyu mwaka ntabwo waba warahiriye neza Bruce Melody mu rwego rwo kuwinjiza amafaranga menshi kuri YouTube, gusa nawe afite aho yinjirije. Gusa twebwe
ku rukuta rwacu cyangwa ku kiganiro cyacu aho twashingiye ni kuri YouTube, ndetse n'ukuntu indirimbo zagiye zicurangwa cyane muri karitsiye. Rero indirimbo Njugumira akaba ariyo ndirimbo dusanze ku mwanya wa mbere, indirimbo ya DJ Phil Peter, Chris Easy na Kevin Kade, ikaba imaze kurebwa na miliyoni 10 ku rubuga rwa YouTube. Twabashimiye mwebwe mwabanye, njye twabanye nitwa Mashushik, nkaba ndi umunyamakuru wo kuri YouTube channel Kibali TV, tukaba tubifuriza kuguma kwenjoyinga umwaka mushya muhire wa 2025. Thank you so much for being with us. Imana ibarinde. Bye bye.